Ni kenshi cyane usanga abantu baba bafite impano nyinshi zigirira igihugu akamaro cyangwa se n'abanyarwanda muri rusange, ugasanga umuntu yogeza umupira ugasanga umuntu yogeza umupira cyangwa se ni umunyamakuru w'ikinyamakuru runaka, akora BTN, akorera CFM, mbega amaradiyo atandukanye, ndetse cyangwa se ugasanga aramamaza, harimo abamamaza ibikorwa runaka, bamamariza inganda zicuruza ibi n'ibi cyangwa se zikora amabati cyangwa se zikora amarangi. Ni benshi cyane mwumva bagenda bamamazwa, abanyamakuru bagiye batandukanye ba TV1 ndetse n'aba BTN. Abanyamakuru benshi ngira ngo abanyarwanda benshi baba babona, dore ko nta n'umunyamakuru mu byo bigishijwe ikinyabupfura ndetse bigishwa n'indangagaciro z'abanyarwanda. Abanyamakuru burya barabanza iyo bagiye kuvuga amakuru bakivuga. Nanjye rero bagezaho aya makuru, nitwa Kimizi, nkaba nkorera ikinyamakuru Ogera TV, ikinyamakuru gikunze kubagezaho amakuru y'ako kanya kandi amakuru yizewe atarimo ibinyoma. Nibwo rero usanga haba n'abogeza umupira w'amaguru, nabo burya abari abanyamakuru, ariko buri wese akaba afite ishami ashinzwe cyangwa se icyo ashinzwe mu bunyamakuru, dore ko radiyo iyo ariyo yose iba ifite abanyamakuru batandukanye, buri wese avuga amakuru mu cyongereza cyangwa se undi akayavuga mu gifaransa, undi akayavuga mu ndimi yize cyangwa se mu ndimi abakurikiye iyo radiyo bumva. Uko basanga hari n'ikiganiro kijyaho isaha iyo ariyo yose, haba saa 3, ukumva ko buri wese ari gucicikana aca amaguru avuga ati ngiye kumva ikiganiro cy'umunyamakuru runaka, ngiye kumva ikiganiro kiganisha kuri ibi n'ibi, ku burezi, ku buhinzi, ku bukerarugendo. Buri wese nyine uwo munyamakuru akaba afite abantu benshi bamukurikira, ndetse kubera imvugo ye ndetse nuko yakira abamukurikiye, mbega ugasanga buri wese. Ahangaha rero niko twafashe umunyamakuru w'umumama cyangwa se w'umukobwa, umudamukazi witwa Mbote Aime Mushashi. Mbote Mushashi rero ni ukuvuga ngo ni umugore ukunzwe cyane, uvuga amakuru meza, uvuga amakuru neza, dore ko uyu mugore cyangwa se uyu mudamu ari umugore wakunzwe n'abanyarwanda, akaba ari umudamu ukunzwe mu banyamakuru bavuga amakuru meza, akaba ari umugore mbega uvuga amakuru abantu bose bakayatega amatwi. Ugasanga abantu benshi bari kuvuga bati Aime Mbote Mushashi ni umugore ukunzwe, ufite igikundiro, si ukuba avuga amakuru neza gusa, ahubwo ni n'umugore umugore ubereye abanyarwanda, ni umugore ukundwa cyane n'abo badahuje igitsina. Ubu iyo tubivuze gutyo muba mwumva abo ari bo nyine bamukunda, bakaba bamukunda cyane kubera igihagararo cye ndetse nuko ateye. Ni umugore ushinguye, nyine ni umugore ubereye igihugu, kandi akaba ari n'umugore ubona yuko avuga amakuru yarize indangagaciro z'abanyarwanda. Ni kenshi cyane rero usanga waba uri kwa muganga cyangwa se ukaba nk'uko twagiye tubivuga haruguru, ukaba uri muri alimentation runaka, mbega mu bikorwa byose, ubucuruzi, butike, amangazini, restaurant n'ibindi, usanga abaturage bavuga bati iyo tuhasanze runaka turanyurwa, atari iyo tuhasanze n'undi runaka ati mba numva nasubira inyuma nubwo naba ndwaye. Aho ni kwa muganga. Ati nge iyo ngiye kuri polisi nkasanga umupolisi umeze gutya na gutya, cyangwa se runaka komanda wa polisi iyi ni umukobwa mwiza n'umwana mwiza, ni umusaza witonda cyangwa se ni umugabo ukwakirana ubwuzu cyangwa se akakwakira neza, ati kabone nubwo serivisi ya baguhaye utasanga ikunogeye, atari ko ushimishwa nuko bakwakiriye. Ibi ngibi rero nibyo bigiye bica ku mbuga nkoranyambaga, ugasanga abantu bagenda basubira mu byo abantu bakora mu mikorere yabo, mu miterere yabo, ugasanga abantu bari kubashima ndetse banabashimagiza, ugasanga umuntu ari gushimwa n'ibyo akora. Nibwo rero ikinyamakuru Ogera TV kiba cyagiye hirya no hino kigenda kiganira na buri wese. Uyu munyamakuru wacu rero Mbote Mushashi akaba ari umunyamakuru ukunzwe, natwe abanyamakuru benshi turamukunda, dukunda uburyo ki atanga inkuru cyangwa se yakira abagana ikinyamakuru cye, cyangwa se bakira amakuru aha
abaturarwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu, abanyarwanda bari hanze y'igihugu nabo baramukunda bakumva uko atanga amakuru cyangwa se atangiza amakuru. Uyu munyamakuru rero akaba yarakunzwe nko kuri TV1 ndetse no kuri RTV. Izi radiyo zose akaba yaragiye azikorera, arakundwa cyane. Ikinyamakuru TV1 nacyo kikaba kizi yuko umuyobozi wacyo akaba azi yuko kuba afite Aime Mbote Mushashi, afite umunyamakuru kazi mwiza winjiza cyangwa se utuma iki kinyamakuru cyangwa se iyi televiziyo ikurikiranwa cyane, ikundwa cyane. Buriya ni kenshi cyane usanga n'abakinnyi ba filimi, nka filimi zica kuri televiziyo nyarwanda no ku yandi mateleviziyo, usanga ayo mafilimi akundwa cyane kubera umuntu runaka, umukobwa runaka cyangwa se umugabo cyangwa se umusore runaka ukora ibintu bitangaje cyangwa se ibintu byiza, bigatuma ya filimi ikundwa n'umuntu umwe, cyangwa se ugasanga filimi ikunzwe kubera wa muntu. Ni nayo mpamvu rero usanga televiziyo cyangwa se n'ibindi binyamakuru byigenga bikundwa bitewe nuko umuntu ubikoraho avuga amakuru, ugasanga cya kinyamakuru gikunzwe bitewe n'umuntu umwe. Rero usanga iyi TV1 cyangwa se n'izi televiziyo zihuriraho na Aime Mbote Mushashi zikundwa cyane kubera uyu mukobwa kazi cyangwa se uyu mudamu kazi uko yakira abamugana cyangwa se n'ukuntu avuga amakuru. Ugasanga nyine tujye duharanira kuba twakora ikintu kugira ngo dukundwe nuko abatugana batwakira, cyangwa se nuko tuvuga ibyo tuba twateguye kuvuga, ukabivuga neza ufite ikinyabupfura ndetse na discipline, ndetse ushize amanga y'ibyo uri kuvuga nta kinyoma kirimo. Dore ko bundi nta n'umunyamakuru uba wemerewe kuvuga ibinyoma, kuko umunyamakuru aba ari ijisho rya rubanda. Uyu mukobwa rero cyangwa se uyu mumama akaba ari uwa mbere mu bagore bavuga amakuru meza, ariko agakurikirwa n'undi mumama uvuga amakuru meza abanyarwanda nawe bakunda, ari nabwo usanga ibinyamakuru byinshi cyangwa se abanyarwanda benshi babyibazaho, ugasanga bari kujya impaka z'aba bagore uko ari babiri. Reka nze mbanze mbabwire umwe, ubundi dusubire inyuma basubiriremo uko abaturage cyangwa se abakurikirana amakuru cyane bagenda bashidikanya kuri aba badamu cyangwa se aba bamama, bavuga bati uyu niwe wa mbere, undi ati uyu niwe wa kabiri. Uyu nguyu rero Aime Mbote Mushashi akurikirwa na Nyirarukundo Savera. Nyirarukundo Savera nawe ngo akaba ari umumama ukurikiranwa cyane cyangwa se wakurikiranwa cyane, umugore uvuga amakuru meza nawe, ubona yuko Savera nawe akundwa n'abantu benshi kubera uko atangira amakuru. Mbega aba bagore bombi babakunda bakurikije uko batangiza cyangwa se batangira amakuru. Ubwo rero ikinyamakuru Ogera TV cyegeraga abaturage bakunze gukurikirana amaradiyo kibabaza uko bakunda Aime Mbote Mushashi, bavuze ko Aime Mbote Mushashi bamukunda. Ubwo hari abakunzi baba mama bombi, Nyirarukundo Savera ndetse na Aime Mbote Mushashi, abakunzi babo twasanze aba mama bombi abakunzi babakunda basa nk'abayingayingana, basa nkaho bangana, aho usanga Aime Mbote Mushashi muri miliyoni zigize igihugu cyacu cy'u Rwanda, Aime Mbote Mushashi akurikiranwa na kimwe cya kane. Iyo tuvuze kimwe cya kane wasanga ari nk'uko wavuga 99% cyangwa se 98%. Urumva ko abanyarwanda bose hafi ya bose bakurikirana radiyo ndetse n'amateleviziyo. Nuvuga ngo nudakurikira radiyo cyangwa se televiziyo, nudatunze radiyo cyangwa se televiziyo uyitunze mu rugo iwawe, ndagira ngo mbabwire ikintu wenda muze kubimbwira muri comment, mumbwire ati urabeshya. Niba wowe udatunze televiziyo mu rugo, udatunze radiyo mu rugo, ushobora kuba utunze telefone irimo radiyo, noneho ushobora kuba udatunze telefone cyangwa radiyo, ariko ugaca ku muntu ufite telefone uri kucuranga radiyo, cyangwa se ukagira inshuti ifite telefone cyangwa iradiyo mu rugo cyangwa se mu nzira, ukaba wicaye mu nzira cyangwa se uri kugenda mu nzira ukumva televiziyo, ariko byanga bikuri icyo nashatse kuvuga, ukumva ijwi rya Aime Mbote Mushashi cyangwa se ukumva ijwi rya Nyirarukundo Savera. Kuko gukunda ikintu no kugitunga biratandukanye. Ushobora kuba ukunda imodoka runaka,
kuyigendamo ariko utayitunze cyangwa se udafite ubushobozi bwo kuyitunga ariko ukawuyikunda. Kuko ni kenshi cyane usanga abantu bavuga bati hariho amasosiyete afite amamodoka atwara abantu cyangwa se atwara abagenzi cyangwa se atwara ibintu, ariko ukavuga ati iyo ntagenze mu modoka ya sosiyete iyi niyi ntabwo ndi buyivuge kuko nabanyamamarije. Abafite amasosiyete atwara abagenzi ndetse n'andi masosiyete bajye baduhamagara tubamamarize. Abashaka kwamamaza kuri Ogera TV ngira ngo tujya twamamariza benshi cyane, ngira ngo bajya baza tukabamamariza bakoresheje nomero ya 078 078 040 54 38 078 0405438 tukwamamarize ibikorwa byawe. Reka dukomeze rero, ni ukuvuga ngo niba wowe ufite izo modoka zawe, hari abazikunda kuzigendamo bakavuga ati turagenda muri sosiyete, reka mvuge ngewe Omega nyamamarize. Omega nkunda kuyigendamo. Omega ni imodoka itwara abagenzi neza kuko niyo ngendamo. Bakavuga ati ndagenda muri Omega, undi ndagenda muri iyi ngiyi, undi ndagenda muri iyi ngiyi. Ni nako rero wowe ya modoka ntayo ufite, ni nako abakurikira rero radio amateleviziyo byanga bikunde bagenda bavuga ati uriya munyamakuru avuga amakuru meza, ndamukundiye ari kuvuga amakuru. Ari no mpamvu twajeneje dusanga Aime Mbote Mushashi ndetse na Nyirarukundo Savera ariko barebwa bagenda bavuga, ugasanga mbega banganya kuvuga amakuru. Aribwo twarebye dusanga bafite abakunzi bajya kungana cyangwa se bangana bitewe nuko bakira ababagana cyangwa se ikinyamakuru cyabo cyangwa se televiziyo bakorera, usanga zumvwa zinakurikiranwa cyane. Ni nacyo rero tugenda tuvuga ko abakoresha iyo bamaze kumva yuko umukozi wabo akurikiranwa cyane cyangwa se akundwa, ni nayo mpamvu usanga uzibaza impamvu umukoresha wa televiziyo runaka cyangwa se nkuko byavuzwe haruguru ko Aime Mbote Mushashi akunzwe kugaragara kuri TV1 ndetse na RTV. Ni ukuvuga ngo aba bakoresha bombi nabo iyo bumvishije ko amakuru yabo arebwa cyane kubera aba bakozi babo, nabo barishima cyane bagakunda aba bakozi babo. Nibwo uzasanga umukozi rero akunzwe, agakundwa n'umukoresha we, agakundwa n'umukoresha agakunda umukozi we, umukozi nawe agakunda umukoresha bitewe nuko amwakira. Urumva ntabwo umukozi wawe yaba gukorera neza abaturage bamukunda ngo umwange, kuko umwanzi ntabwo ushobora kuza n'undi utazigera akwinjiriza nkuko wa undi yakwinjirizaga. Namwe rero bakozi, ari nayo mpamvu natwe bakozi bakorera aba boss bacu, niba wumvishe boss wagukunda ntabwo ari ngombwa ngo nawe wirare, ahubwo bajya baca umugani ngo agahimbaza musiki kava mu ngasire, ahubwo nawe uhishyiramo agahimbaza musiki boss yaguhaye nawe ugakorera mu ngasire. Ingasire bari kugira ngo usike byinshi cyangwa se ukore byinshi nanone bishimisha kurushaho boss wawe cyangwa se umukoresha wawe mu byo agushimira. Ikinyamakuru rero Ogera TV kikaba kibagezaho bimwe mu bikorwa abantu bagenda bashima abakozi cyangwa se abakoresha. Hari n'abakoresha tugenda dushima kuba bakunda abakozi babo, nkuko twagiye dushima ibinyamakuru byinshi cyangwa se tugashima abastari benshi bagenda batanga ingero mu bastari bagenzi babo, bakagenda babyigisha abantu batandukanye cyangwa se ibintu bitandukanye byagirira igihugu cyacu akamaro. Nuko rero ikinyamakuru Ogera TV kikaba cyarivugaga kuri Aime Mbote Mushashi ndetse na Nyirarukundo Savera. Akaba ari abanyamakuru kazi bakunzwe cyane kandi bavuga amakuru meza, ndetse n'abandi banyamakuru bakunda cyane kubera indangagaciro za Kinyarwanda bigisha iyo batangiza ikinyamakuru abantu benshi babakunda.